munsi mu ijambo rya hindura ubuzima ngiye kuvuga ku magambo yavuzwe n'umunyamibare w'umutaliyani yari umunyabukorikori muhanzi umutekinisiye yari umuhimizi afite ubumenyi bwinshi ku bantu yari azi iby'ubutaka azi iby'ibimera yari umunyamuziki umusirikare akaba n'umwanditsi uwo nta wundi rero ni Leonardo di Ser Piero da Vinci da Vinci niwe muntu wa mbere wari ufite imashini zisohora impapuro mu babayeho ku isi ndetse umuntu wagize impano nyinshi cyane mu mateka y'isi mu bantu bose babayeho Leonardo da Vinci yavutse ku itariki 15 z'ukwa kane mu mwaka w'1552 avukira mu Butaliyani yatabarutse ku itariki ya kabiri z'ukwa gatanu mu mwaka w'1519 atabarukira hariya mu Bufaransa muri make ibyo William Shakespeare yanditse Leonardo da Vinci yarabishushanyije afatwa nk'umuntu w'ibihe byose mu mateka y'isi wari ufite ubuhanga buhambaye mu gushushanya ntawakwibagirwa ko yagize uruhare rukomeye cyane mu kuvumbura indege ahagana mu mwaka w'1555 yakoze ibyo nakwita nk'ibishushanyo mbonera by'indege cyane cyane yakoreshejwe muri kajugujugu ibi yabikoze amaze kwiga uko inyoni n'uducurama tuguruka kandi tukaguruka imyaka myinshi uyu mugabo yubatse amateka nanone kubera ibishushanyo bifatwa nk'iby'ibihe byose yashushanyije birimo nk'icyitwa Monalisa Monalisa ni igishushanyo cyabiciye biracika ku isi ni ishusho y'umukobwa yashushanyijwe n'uyu mutaliyani Leonardo da Vinci akoresheje irangi iyi shusho rero ifite amateka yihariye ubungubu iherereye mu mujyi wa Paris mu nzu ndangamurage izwi ku izina rya Louvre Monalisa ni ishusho yasuwe n'abantu benshi ndetse inandikwaho ibitabo byinshi cyane si n'ibyo gusa uretse kuba yarasuwe n'imbaga nyamwinshi yaranaririmbwe hari bamwe mu bahanzi rwose baririmbye iyi shusho Monalisa Natalie Cole ni umwe muri bo iri zina Monalisa riri mu rurimi rw'icyongereza rikaba ryarakomotse ku munyamateka Giorgio Vasari rivuye mu gitabo yanditse cyitwa The Life of Leonardo da Vinci mu mutwe w'igitabo cye dusangamo ijambo Mona iyo ugiye mu rurimi rw'igitaliyani bikaba bivuze madamu cyangwa se my lady mu rurimi rw'icyongereza ubundi mbere byari Madonna baza rero kubihina bavuga Mona izina rifite inkomoko mu rurimi rw'igitaliyani n'uwayishushanyije rero iyo shusho Monalisa nawe yari umutaliyani ndi kubabwira none ahangaha Leonardo da Vinci ishusho ya Monalisa nta gihe kizwi yaba yarashushanyirijweho kuko buri wese kuri iyi ngingo usanga avuga umwaka utandukanye n'uwo mugenzi we abantu benshi rero bakaba bemeza ko Leonardo da Vinci ashobora kuba yarayishushanyije hagati y'umwaka w'1553 n'uw'1554 mu gitabo cya Guinness World Record Monalisa ifatwa nk'ishusho ya mbere ifite ubwishingizi buhambaye cyane ku isi mu bishushanyo byose byabayeho Monalisa insurance yayo ihabwa agaciro ka miliyoni 100 z'amadolari y'Amerika ariko ahangaha hari mu mwaka w'1962 waramutse ufashe ukuntu idolari ryari rihagaze icyo gihe ukarizana muri 2021 usanga iyi shusho ifite ubwishingizi buhagaze miliyoni 870 z'amadolari y'Amerika iyi shusho niyo shusho yaciye agahigo ko kuba ariyo ifite ubwishingizi buhambaye ubwo kandi singaruse ku bindi bishushanyo yakoze bijyanye n'iby'amadini harimo n'ibyari koroje cyane muri kiliziya gatolika
abantu mukunda gusoma muzasoma igitabo cyitwa The Da Vinci Code. Ni igitabo cy'inkuru y'umwanditsi kabuhariwe Dan Brown, wabaye igihangange nyuma yo kwandika kino gitabo muri 2003. Iki gitabo rero ni kimwe mu bitabo bike byagurishije amakopi menshi, ahanini kubera ko inkuru irimo yateje urujijo n'urunturuntu mu isi ya Gikristu, cyane cyane mu bayoboka b'idini Gatolika. Uyu mwanditsi w'Umunyamerika wifashishije ibimenyetso by'umunyabugeni Da Vinci akandika kino gitabo, yasobanuye ko ibyo bimenyetso bya Da Vinci hari icyo byasiguraga cyane ku bijyanye n'amateka. Tekereza ko yasobanuraga ko nubwo mu by'ukuri we yabisobanuye mu nyurabwenge ze ndetse n'ibyo yise amahishurirwa, ariko byari mu buhanga bukomeye cyane, ndetse uko asobanura ibyo bimenyetso ushobora guhita wumva neza neza ko ari byo Da Vinci yashakaga kuvuga. Urunturuntu rero rukomeye rwatewe n'uko iki gitabo cyavuguruzaga Bibiliya zose, cyane cyane Bibiliya ntagatifu y'idini Gatolika. Iki gitabo kivuga ibitandukanye cyane n'iby'abayoboke b'iri dini bizera. Iki gitabo kivuga ko Yesu Kristo mwene Mariya yaba yarashatse umugore, ngo yashakanye na Mariya Magdalena, ndetse ngo babyaranye umwana w'umuhungu maze aza no kororoka, ku buryo na n'ubu ngubu hari abantu bakomoka ku maraso ya Yesu. Mu gihe Bibiliya ivuga ko Yesu atigeze ashaka cyangwa ngo abyare mu gihe cyose yamaze ku isi, abandi bavuguruza ibya Kiliziya bakavuga ko Yesu batajya bamugaragaza mu bugimbi, Yesu bamukwereka avuka, ubundi bakongera kumukwereka aganira n'abatambyi, bakazamugarura akora ibitangaza muri ya myaka y'isatira urupfu. Abashyigikiye rero uyu mwanditsi bakavuga bati ni ukubera iki Yesu batamutwereka abyiruka mu bugimbi mu myaka 16 ahandi umuntu aba ashyushye? Kubera iki batamutwereka mu myaka 23, 24, 25 bakazamugarura ari muri 30? Bamwe rero bakavuga ko izi nyandiko za Da Vinci zavugaga amateka nyakuri ya Yesu, wenda ataranditswe muri Bibiliya, akaba ari nabyo rero byarikoroje cyane hagati y'iki gitabo na Kiliziya Gatolika. Ni byinshi umuntu yavuga ku bikorwa bya Da Vinci, ariko muri byose nta cyaruta amwe mu magambo akomeye agiye avuga ahinduye ubuzima bwa benshi. Nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Da Vinci yigeze kuvuga ngo ikimenyetso cy'umunsi wakoreshejwe neza ni ugusinzira neza. Ikimenyetso cy'umunsi wabyajwe umusaruro ni uko nugera mu rugo nijoro uri businzire nk'agahinja. Yaranavuze ngo 90% by'amakuba mwene muntu ahura nayo nayo yikururira ubwe. Da Vinci yaravuze ngo hariho ibyiciro bitatu by'abantu: hari ababona bya nyabyo, hari ababona ruko beretswe, hakaba n'abatajya babona. Uyu mugabo aravuze ngo twige kubaho nk'indorerwamo. Indorerwamo inyunyuza ibyigaragiye byose ariko ikaguma ikiri ya yindi, nawe ihuze n'ibikugaragiye byose ubyiyegereze, ariko wirinde ko bigutwara umwimerere wawe, guma uri wa wundi. Da Vinci yaravuze ngo rimwe na rimwe gushyingiranwa bimeze nko gushyira ikiganza cyawe mu mufuka urimo inzoka, utekereza kuri bukuremo ifi yo kurya. Rimwe na rimwe gushinga urugo, gushyingiranwa bimeze nko gushyira ikiganza cyawe mu mufuka urimo inzoka, utekereza kuri bukuremo ifi yo kurya. Da Vinci yaravuze ngo urukundo ni nk'urumuri, urukundo rwa nyarwo rugaragara cyane mu bibazo kurusha uko rugaragara mu bisubizo, n'urumuri rugaragara cyane mu mwijima kuruta uko rugaragara hari umucyo. Urukundo rero ni nk'urumuri. Da Vinci yaravuze ngo nta kibaho kidafite impamvu, ubuvumbuzi bwitwa ubuvumbuzi kuko bukenewe.
yashimangiye rya jambo rigira riti ntabwo ndi umukene kubera ko abakene ari babandi bifuza byinshi buryo umukene n'uriya wifuza byinshi mu gihe umukire ari uriya wifuza bike uko abo bayeho kose niba wifuza byinshi by'umurengera kuri Da Vinci uri umukene ukeneye byinshi uko ubayeho kose niba wumva unyuzwe kumva urifuza bike uri umukire kuri Da Vinci Da Vinci yaravuze ngo nk'uko igikoresho cyangizwa no kuba kidakoreshwa ni nako nawe urushaho gutindahara iyo ntacyo ukora urya uko urushaho kutagira icyo ukora niko urushaho gutindahara zarebe igikoresho cyose cyangizwa no kuba kidakoreshwa no kumuntu rero ku rundi ruhande niko bimeze Da Vinci yaravuze ngo nta kintu gishimangira ubutware nko guceceka yaranavuze ngo amazi atumwimerere wayo yatangiye kubura ubura ariko nubwo yabura ubura te abacyifitemo imbaraga z'amazi uku ni nako twakwitwaye natwe mu bibazo by'isi uko byadukubita hasi kose ntitukibagirwa umwimerere wacu agaciro kacu nibyo mbabwira ngo amazi uko yabasa kose yazimye umuriro igihe cyose agifite umwimerere wayo Leonardo da Vinci yaravuze ngo aho basakuza burya nta bumenyi nyabwo boba buhari hariya bari gusakuza cyane ngo nta bumenyi nyabwo boba buhari Da Vinci yaravuze ngo nkunda cyane ba bantu banaseka niyo bari mu bibazo kubera ko icyo ari igisobanuro cyo kuba munini kubiruta ba munini kuruta ibibazo nkunda cyane ba bantu banaseka niyo bari mu bibazo ni ikimenyetso cyo kuba munini kubiruta mu magambo yose Da Vinci yavuze reka nyasoreze kuri iri yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana uyu munsi ngo isi niyaba ari isi mu gihe nta bibazo biyibaho ibibazo rero bitwereka ko tukiri ku isi nibyo binimo mbabwira ngo ubuzima ni uruvange rw'umweru n'umukara ubuzima ntibwera dede ubuzima ntibwirabura tsiriri burimo hagati no hagati nta muntu ukwiye guheranwa na kimwe muri byo rero ngo aheranwe n'umwera damarare uwo nguwo iminsi iramuhinduka nta nubwo hakwiye kuba uwakanyaraye ngo aheranwe n'agahinda here mu mukara uwo nayo namubwira ko atari ko bizahora ubuzima butabamo ibirura ntabwo buba hano mu isi abahanga bavuga ko umuntu abugira iyo yapfuye cyangwa ari hafi gupfa igihe uzabona ubuzima bwawe buri mu mweru gusa ukabona buraryohereye gusa uzagiremo nako bahari igihe rurema bari hafi kuguhamagara icyo ngo ni nacyo gihe cyiza cyo gupfa iyi nyenyeri igiye kuzima burundu irabanza ikaka cyane iyo uwiteka ari hafi kuguhamagara urabanza ugahitingamo gahunda zawe zigatangira gucamo nta mbaraga nyinshi wabishyizemo nta byuya wabize ubuzima burabanza bukaryohera mu buzima rero iyo nta kikurushya nuko nta n'ikigukiza kiba gihari niyo mpamvu Da Vinci yavuze ngo isi niyaba ari isi mu gihe nta bibazo biyibaho aya rero nange mu magambo yavuzwe n'icyamamare Leonardo Da Vinci umushushanyo kabuhariwe aya magambo yagucitse reka tuze guhurira kuri YouTube channel /TV genda ukore subscribe cyo tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima abakunze Sadguru yamaze kugeraho abakunze Sai Baba ariho wowe icyo ukora jya muri YouTube wandike /TV ukore subscribe ukore no kukazogera kugira ngo video yose igezeho ujye uhita uyibona ushobora no kumurikira ariko kuri Instagram
Instagram nitwa dashimo 250.